ubonye urukundo mu muntu ubonye umugore ubonye umugabo icyo icyo gikorwa n'Imana icyo umuntu agira ku mavi agasengera akinjingira Imana rero ikibabaje nuko muri iki gihe abantu benshi baraho baheze ngiye kuvuga ngo baguye kuziko ariko ni nako bavuga mu Kinyarwanda abagabo ntibashatse abakobwa ntibashatse kandi inkundo zabo zirabazengurutse kuba ngo bakabayibubakana amuraho hafi ajya gusenga kanyarira musize mu rusengero ajya gusenga kizabunwa musize mu rusengero ariko kubera ko amaso yacu yabeshywe ibitekerezo byacu byabeshywe ngo ndashaka umuntu ufite amafaranga ufite imodoka ufite inzu ukamusigaho ngaho kuko ataragera ku kigero cyo kuba yabibona ariko nyamara urukundo ushaka cyangwa umugabo ushaka ari muri uwo muntu nicaranye ndabakiriye muri studio za Isana Mitima ni Mama Queen nkuko mubimenyereye abambonye ari ubwa mbere nitwa Mutamba Jacqueline ya Imana ibaho umugisha Imana ibaduhana umugisha twese muri studio za Isana Mitima ndabakiriye ikaze aho mudukurikirana muri hose ku isi yose uhereye hano iwacu mu Rwanda Imana ibaho umugisha iki ni igitondo cy'umugisha mu by'ukuri ni igitondo cy'umunezero turashima Imana ndavuga igitondo ko tukiri muri saa sita hano mu Rwanda reka rero mbere y'uko mvuga ikindi cyose tubanze dusenge Imana kugira ngo umwuka w'Imana atuyobore mu byo tugiye gukora byose reka dusenge Imana yacu ngushimiye ubuntu bwawe bwinshi ngushimiye ineza yawe kuri twe ngushimiye kuduhaye umwuka wo guhumeka tukaba turi bazima cyubahiro kibi cyawe nanone data ndakwinginze wowe waduhagurukije kugira ngo tugukorere mu gihe nk'iki ndagusabye ngo umwuka wawe wera ganze ategeke muri byose tuyoborwe nawe duhumekerwemo nawe kugira ngo abatwumva n'abadukurikirana ku isi yose bafashwe n'imbaraga zawe bafashwe n'ubuntu bwawe bafashwe n'ineza yawe urakoze kuri Imana yumva gusenga kandi uri Imana igira neza ni mu izina rya Yesu Kristo nsabye nizeye amen sindi jyenyine rero uyu munsi sindi jyenyine narabwiye ngo nzajya nyuzamo mbatumirize umutumirwa kandi ntago njya ntumira umuntu usanzwe ntumira umuntu ufite ubuhamya uza kuduha ubuhamya bufatika uza kutubwira ibintu biri positive turushye negative amatwi yacu ahora yumva failures nyinshi ariko ku Isana Mitima dukeneye nyine gusana nkuko wumva iryo zina n'ibyasenyutse bigasanwa n'ibigomba kubakwa bikubakwa rero nabatumiriye umutumirwa nkunda nubaha pastor ndakwakiriye muri studio za Isana Mitima ndabizi ntago ari ubwa mbere abakunzi bacu barakuzi kandi bakunda inyigisho zawe cyane ariko inyigisho zawe zirimo ubwenge zirimo ubuhanga zirimo n'ubuhamya cyane ko wubatse kwigisha abantu rero birumvikana bifasha benshi kuko ubwira umuntu ibyuzi nawe urimo niba uvuga kwihangana uba warihanganye niba uvuga gukunda ubuzi gukunda icyo ari cyo Imana rero iguha umugisha turakwakiriye nubwo tukuzi ku Isana Mitima ariko ngera wibwire abakunzi bacu murakoze ndabashimishije nitwa Emerite Kaminka ndumubyeyi ndumumama ndubatse kandi ndumukozi w'Imana turashimira Imana cyane amen Imana iguha umugisha ati ndi umukozi w'Imana ndubatse niyo nshingiraho kugira ngo tugire n'ikiganiro cyacu cy'uno munsi dukunda abubatse dukunda abakibirimo suko intambara ziba zararangiye suko nta bigeragezo biba bihari suko hari igitangaza kiba cyabaye ariko mu by'ukuri haba harimo kwihangana
haba harimo ibintu byinshi byinshi ntarondora ngira ngo niko gaseke ugiye kudupfundurira ikintu nifuje cyane uyu munsi ko tuganiraho topic y'uyu munsi rwose nyamukuru no kureba ku kintu cyitwa ubutunzi ubutunzi abantu benshi bazi ku butunzi amafaranga ariyo yubaka urugo cyane cyane urubyiruko muri iki gihe cya .com abakobwa hafi ya 90% arakubwira ati giye ntabonye umusore ufite amafaranga ufite cash rwose wonago yabari umugabo sinakwishima ntago rwose nakwinjoyinga ubwo buzima bw'urugo nta mafaranga nta modoka nta nzu nziza nta yego ugasanga kandi arabyifuza ku muntu bari muri range imwe mu myaka imwe ukibaza ibyo bintu niba yarabikoreye ryari niba yarabikoreye bikakuyobera rero uragira ikintu bitubwiraho koko urukundo n'amafaranga bihurira hese koko urugo rwubakwa n'amafaranga gusa cyangwa n'urukundo utunyirizemo love story yawe na ubwawe kuko nigeze kuyumva hariko abakunzi bacu bakeneye kuyumva urakoze karibu yewe ya urakoze cyane ya abadukurikiye ati ni urukundo n'ubutunzi cyangwa n'amafaranga se ese ubundi amafaranga niyo yagakwiye kuba aditamininga urukundo ndi bukunda umuntu yego kuri jyewe oya kubera ko hari uburyo mbyizera kandi n'ijambo ry'Imana ritubwira neza ngo ibintu n'amatungo umuntu abihabwa n'ababyeyi ariko umufasha mwiza cyangwa ngo tuvuge n'umugabo mwiza ukamuhabwa n'Uwiteka rero ubundi abantu baranabicuritse ntabwo ibintu n'amatungo ubitegereje mu mugabo uza gushaka ubihabwa n'ababyeyi bawe ni ukuvuga ahubwo ngo nawe wagombye kuza ubifite yes ibyo uvanye iwanyu n'ibyo avanye iwabo mugahuriza hamwe mukubaka mugashyira hamwe kuko mwese ni ibintu mwahawe n'ababyeyi ariko igikorwa cyo kuvuga ngo ubonye urukundo mu muntu ubonye umugore ubonye umugabo icyo icyo gikorwa n'Imana icyo umuntu agira ku mavi agasengera akingingira Imana rero ikibabaje ni uko muri iki gihe abantu benshi baraho baheze nange kuvuga ngo baguye kuziko ariko ni nako bavuga mu Kinyarwanda abagabo ntibashatse abakobwa ntibashatse kandi inkundo zabo zirabazengurutse kuba ngo uwo bakabaye bubakana amuraho hafi ajya gusenga akanyarira amusize mu rusengero ajya gusenga akizamunwa amusize mu rusengero ariko kubera ko amaso yacu yabeshywe ibitekerezo byacu byabeshywe ngo ndashaka umuntu ufite amafaranga ufite imodoka ufite inzu ukamusiga aho ngaho kuko ataragera ku kigero cyo kuba yabibona ariko nyamara urukundo ushaka cyangwa umugabo ushaka ari muri uwo muntu nicaranye mu rusengero nicaranye aho mukorera nicaranye ariho hose muhurira so ariko isi turimo yaturiye ibitekerezo yatwishe umutima niko navuga ibintu byose dusigaye tubirebera muri perception y'icyo afite yego muzabibiriye kupresentinze umuntu bwa mbere nubwo haba mu muryango iwanyu barakubaza ngo akore iki nicyo gisigaye kimeze nk'aho ari indangamuntu nicyo gisigaye kimeze nk'aho ari ikiranga ariko ntabwo ari byo ntabwo ari byo akora iki niba ari umujura wowe gusa urabona ko afite amafaranga ko yujuje inzu ko afite imodoka ariko mu by'ukuri niyo ari umujura se ntiwitaye aho yayakuye niba ari ikintu akora runaka kidasobanutse utazashobora kwihanganira wamaze kugera mu rugo rwe ariko ibyo byose ntabwo tukibireba ushobora kubona atwara n'imodoka kandi wenda atari tube turareba kashi oya hari n'uwubatse inzu ariko atayiraramo afitemo n'ibitanda byiza ariko kubera ko hari aho yabikuye hari amabwiriza bamuhaye ngo nibigera nijoro ujye ujya hanze urare muri jaride cyangwa uwo niwo bagira imbabazi abandi babaraza no mu marimbi n'ahandi twebwe b'abakobwa icyo dushaka ni ifaranga ibindi ntubimbaze ariko niyo mpamvu dufite ibibazo iryo faranga urarikurikirana ibyiza ukagenda ukanaribona ari ku byo uzasanga inyuma yabyo rimwe na rimwe ugasanga ni ibintu bidashoboka
Ibyo rero byo byakabaye bitugarura kubanza kureba umuntu mama queen umuntu shaka umugabo shaka umugore shaka ni muntu ki kandi ibigize umuntu ntaho bihuriye n'amafaranga ikindi tugomba kwibuka nuko buriya umuntu ashobora kukubyarira ubutunzi muri we ariko ubutunzi ntabwo bwakubyarira umuntu akura kumva uduvuga ngo giye uyu munsi ushobora kushaka ntafite inzu ntafite imodoka nta na kimwe nari nagaragaza ariko kubera ko ndi muzima kandi hari ubutunzi Imana yashyizemo nkaza tugakora tukabigeraho ariko bwa butunzi wansanganye ntabwo buzanyihindura wa muntu ushaka kubona yego yego nibyo nyuma mvuga ndimo kuvuga ngo ubutunzi ntabwo bwakubyarira umuntu ntibuzaguha wa rwa rukundo ushaka mu mugabo ntibuzaguha yake ya ushaka ntibuzaguha cya cyubahiro ukeneye ku mugore wawe kubera iki warebye cyane ku by'amafaranga yuhita ku muntu yego ariko umuntu nicyo gikomeye kuri njyewe wa muntu Imana ivuga ko ariyo imuguha tarangiwe ta toraguye mu mbabarire nkoresheje ijambo kuko nabyo birakorwa ari umuntu koko nyamuntu mukaza mukubaka ugatangirira kuri bikeya hanyuma Imana ikagenda ibaha umugisha niba bonetse bifite Imana ishimwe ariko niba atanabifite yirebwa nk'umuntu udafite agaciro abasore basigaye baritinya atinya no kujya gutereta akavuga ati ubwo ntafite kaje sindavuga iki cyane bakaguma aho ngaho bakigumira iyo kandi abakobwa nabo bakaba aha ngaha bagategereza abasore mbega bameze gutya bamwe bifatiye aha n'amafaranga mfite abandi bifatiye aha tudafite amafaranga ntacyo twavugana nta muryango urimo kubakwa ni ikibazo gikomeye ndabyumva ndabyumva uravuga uti kuri jyewe abantu bakundanye hari urukundo umugisha uraza waturuka ku babyeyi waturuka kuri mwembi mugasenyera umugozi umwe mugahuza ubwo butunzi cyangwa se niba anaja nabufite ni byiza ariko atanabufite ntabwo ari ibintu byakubuza kuba wamukuraho amaso ngo nuko atabufite ikindi nanone numvisemo no kutubwiye uti deba neza naho ubwo butunzi bwavuye koko niba nabufite ureba iki byihishe inyuma atari ukureba gusa ngo umuntu yaguhaye amafaranga cyangwa yagufinanshije utazi naho byavuye Imana iguhe umugisha none se reka ndacyafite akabazo aho ngaho hari igihe nk'ibintu nk'ibi tubyigisha nk'umuntu yabyumva akavuga ati ah buriya yarambwira teore se buriya ibyo nyibyo arabizi kuko nk'abakobwa b'iki gihe cyangwa hari n'abagore bazirimo ariko kubera ko umugabo adafite amafaranga akamureba nk'udashoboye cyangwa akamureba nk'umuntu udafite ubwenge ugasanga bivuyemo n'amakimbirane noneho ndagira ngo utubwire ku ruhande rwawe ibyo bintu uvuga byakubayeho cyangwa nka pasiteri uri koreza abandi mitwe adashobora kwikoresha tubwire tubwire gato gato yego nibyo ibyo mvuga ndabizi uretse ko wenda sinakubwira ngo mere nkanjye kuko buriya n'abantu bagira kwihangana gutandukanye nta nubwo rwose nakubwira ngo ujye ushaka umuntu w'umukene udafite icyo udafite inzara zo kwishima bya bindi tujya tuvuga mu kinyarwanda kandi nyamara bazifite ariko nge ndavuga ngo umuntu niba umukunze ukabona bwaba umuntu njyewe nicyo nkomeyeho cyane byikubuza gutera indi ntambwe yo kwizera ngo nuko nta nzu afite uyu munsi ngo nuko nta modoka afite uyu munsi kuko ibyo birashakwa birashakwa bikaboneka nyuze gake muri make ko y'ubwanjye amaze igihe kinini ariko ngira ngo mbarirwa no mu bakuru ubu ngubu nubwo atari bakuru cyane ariko imyaka cumi za 2005 aho ngaho iyo myaka ndayubaha niho nahuye n'umugabo wanjye uwo turi kumwe twubakanye icyo gihe twari abanyeshuri njyewe nari umunyeshuri kuri kaminuza nawe yari umunyeshuri ariko akajya anyuzamo agakora n'ibiraka yego ni ukuvuga ngo nta kazi yari afite kari permanent uvuga ngo buri kwezi ayunga aya n'aya dukundana ariko njyewe narebye umuntu
ndavuga ngo ndamukunze imico yego umuntu ya mico uko ateye ibyo akora umbega ubumuntu ndavuga ndamukunze nubwo nta kazi afite uyu munsi nanjye ntago mfite by the way kuko njye ntago nare ndeba nanumva ntago ndeba cyane ngo wowe ngo ameze gute ndeba njyewe meze gute yego yes kuko ikibazo yari afite cyo kutagira akazi nanjye nari ngifite so niba ari ukugaya nagomba kubanza kwigaya njyewe yego ariko ndavuga fine ntakazi mfite ntakazi afite ariko tukumva kandi n'ijwi ry'Imana kandi ridushyigikira ngo nituyizere tuyizere ngo bisigaye izabikora mu by'ukuri cyari icyemezo navuga ko cy'ubusazi ariko cy'ubumana kuko ntuzabyishoremo udafite ukwizera bahita bavuganye nawe biragoye hari ubwo bitashoboka cyangwa byakunanira kwihangana wagira ahantu ukavuga uti ariko naribeshye ariko Imana yaratuyoboye muri icyo gihe kimeze gutyo dutegereje ko umuntu yabona akazi akaba established twumva ijwi ritubwira ngo dukore ubukwe nanjye icyo gitekerezo cyajemo ndagenda ndabimubwira mbimubwira ari ahantu mu masengesho yari amaze igihe kinini amezi nk'atatu asaba Imana arimo gusengera iyo mpinduka nyine y'ubuzima ariko mu gihe yagitegereje Imana yatubwira ngo dukore ubukwe turizera hari umuntu w'umusore wari waje gusenga twari aho dusengana yari afite budget ubukwe turayifata printing dushyiramo natwe turedetinga dukora bike tuzana aha handi kumukeka aho yasengeraga turayifatanya turasenga turavuga Mana twumva ijwi ryawe uratubwira ngo dukore ubukwe amafaranga dufite nta kazi dufite yewe n'inzu tugomba gukodesha ubu ntago turayibona ariko tujye gukora ubukwe umuntu wese twabibwiraga nyine yabonaga ko twasaze hari ikibazo mufite birashoboka se tujye kwiyahura musabaho gute ariko kubera ko Imana yari yavuganye natwe turahaguruka turayizera hanyuma nko ku wa kane ubukwe buzaba ku wa gatandatu nibwo twabonye inzu tugomba gukodesha iyo nzu tuyibona iteye amarangi mu makwi iteguye imeze neza ubwo ni ku wa kane ubukwe ari ku wa gatandatu uyu munsi si turi ku wa kane nk'uyu munsi umuntu araduhamagara ati hari inzu aha n'aha turagenda dusanga nyir'inzara arimo gukoresha amasuku urumva iyo Imana ikubwiye ngo genda mu by'ukuri iba yagutanzeyo iba yamaze gutegura kumbe hari umuntu wari warayishyuye ashaka kuyibamo ariko haza gahunda zimutunguye zituma atakiyikeneye aravuga ati munsubize amafaranga yanjye ayo twasanze bakeneye niyo natwe dufite mu mufuka turayatanga inzu ibi irabonetse ariko mvuga ukuntu Imana ari igitangaza kumwe mwicara mu nama y'ubukwe mu rugo barambaza batari ko muzatura he tugarisa turi Nyamirambo sinza ahantu byavuye sinari nahazi nari ntarahakandagira haba harimo ubuyobozi bw'umwuka ariko urumva kwa kundi mwuka wera kugira ngo wowe ntuzatinye ngo uzahagarariza guha icyo kuvuga abuze Nyamirambo tugiye kubona n'inzu tuyibona Nyamirambo mba simbeshye kuko simbize ukuntu byagenze ni connection y'umwuka wera ndabyumva tuyibona dukora ubukwe kuwa gatandatu hanyuma ku wa mbere umugabo niwe wabanje kubona akazi baramuhamagara ngo hari ahantu wakoze interview gutya na gutya ngo no dusinya kontra y'akazi mana ya aragenda asinya kontra y'akazi karatangira ubuzima buratangira urumva noneho ibaze iyo nza kuba naripfushije ubusa ko kwanga kumureba no kwanga kureba bwa bumuntu bumurimo uvuga ngo nta kazi afite nta amafaranga afite nta ki byashoboka ko uyu munsi nari kuba nkiri ku murongo w'abategereje yego hari abantu bari mu ngaruka uyu munsi zo gutinda ko gushaka kwabo kuko bajya birengagiza igihe cyo kugenererwa kwabo nimubimenye ngo musize ingo opportunity muyifate umuntu agacaho Imana ikamujyana ahandi kuko Imana yo ibireba nayo hari icyo ibishaka muri uriya muntu ndamuhande yaza hano yasanga ututeguye ikajya kuwiteguye noneho wowe ukajya mu masengesho koko kubera iki hari igihe cyakunyuzeho utashoboye kumenya gusobanukirwa so nuko byatugendekeye rero kuva icyo gihe nyine ngo urumva tukava ku rwego tujya ku rundi tukava ku rwego tujya ku rundi ubu ngubu tumaze imyaka turi mu mwaka wa 15 Imana yaduhaye imigisha yo kubyara turiho turanezerewe turashima Imana itangira ryari rito ariko amaherezo twaragutse twarakuze nk'uko ijambo rivuga
Bani wa umugisha ubuhamya bwanyu ndabukunda buriya buranyubaka gusa ushyizemo akantu uravuga uti niba udafite kwizera nk'ukwanjye yego ntuzapime kuko ibintu byose bisaba kwizera ikindi bisaba kwihangana yes ntago bivuze ko muri urwo rugendo hatari n'ibigoye biba birimo pe harimo ibigoye urumva nubwo yabonye akazi icyo gihe kugira ngo ukore urumwe sustaining urugo aba harimo ibintu of course dahita ubona ako kanya yego nta mwana uvuka ngo yige kugenda uwo munsi so hagati yo kuvuka no kugera ku rwego rwo kugenda bisaba kwihangana niyo mpamvu navugaga ngo udafite uko kwizera ntubigerageze ariko ufite uko kwizera Imana ibana nawe iragushyigikira kandi ukagenda mutera imbere umunsi ku wundi mu by'ukuri pastor mu mibereho y'abakristo urumva mwakirijwe no gusenga no kuba kumukeka umukristo wese niko yagombye kubaho kuko tubeshwaho no kwizera kandi umukristo nanone yagombye kugira indagaciro yo kwihangana ikindi cy'ingenzi numvisemo umuntu afite indangagaciro nziza so wasabye Imana buryo umuntu afite icyo yasabye Imana abafite icyo ashaka kandi Imana ntiyaguha icyo udashaka ntiyaguha n'icyo utayisabye ariko ugasanga umuntu yujuje kondisiyo zose ushaka yujuje indangagaciro zose ushaka z'ubugabo ariko ugasanga wowe urebye ku cy'ubutunzi ni nayo mpamvu bavuga guti nshobora n'ubu iyo ndeba ibyo kuba nari ku murongo nkiri ku murongo w'abategereje ku myaka wari ufite warongewe ni 15 yo gutegereza navuga ngo waba waraguye kuziko waragumiwe n'ubwihebe bwaraje rero aho hantu ni ukwitonda ugomba nk'ubu hari abadukurikiye bavuga se wabwirwa n'icyo umuntu wawe ariko nyine nkurikije ibyo tubwiye muri make mbisamarayizinga umuntu aba agomba kugira ibintu kondisiyo z'umuntu washaka akazereka Imana rero muri izo ushaka 15 hajemo 3 ebyiri ntizihabe harimo n'icyo cy'ubutunzi ntabwo byakubuza kujyana n'umuntu wa SM si kubyumva wowe yego nubwo ufite liste y'ibintu byinshi ako hari cya kindi kiba gikomeye gikora ku mutima wawe uvuga uti nibura iki kintu priority yego nyibonye ibindi nakwihangana nakwihangana yego rero nkanjye mvuze wenda ku rwanjye ruhande nashakaga nari nabwiye Imana ngo ushaka of course mugabo ukijijwe kuko nari mu rusengero numvaga sinarebaga no hanze yarwo numvaga ko ngomba kubona umugabo w'umukristo w'umurokore ukijijwe noneho kandi nkabona umugabo unkunda kandi akabinyereka nubwo wareba muri notebook yanjye nuko byanditse sinigeze mbisubiramo nubeje ubundi nahoze nyisoma nsubira no mu message twandikiranaga n'ibyo twavuganaga icyo gihe na n'ubu niko tukibivugana niko tukibyandikirana niko tugihamagarana so naravuga ngo urashaka umuntu uza nkunda kandi akabinyereka yego hanyuma rero ndabibona uti wabibonye gute rero twabanje guhura turi mu rusengero twarasenganaga kumara nk'igihe cy'umwaka wose turi abakristo njye naririmbaga muri korari we ari mu protocol tukavugana bisanzwe njyewe nta interest nari mfite icyo gihe yego ntabwo nigeze mubona bwa mbere ngo mbone ngo n'uyu ariko we akimbona umunsi wa mbere ngo umwuka yavuganye nawe ngo dore umugore wawe araruca ararumira aratuza koko ngo yagiye no mu rugo arabivuga abwira abantu ati njye nabonye umugore ko atawe kubwi atarabimbwiye noneho yumva abashuti be bakamuseka ngo wowe umuntu utaranavugisha ni gute urimo kuvuga ngo ni umugore wawe ariko muri we arabibika umwana w'uwo mwaka wose turagendana ngenzi ko dusengana nta bindi ariko igihe kiza kugera ni umunsi umwe nyine ni nk'Imana ibigira ngo ikwereke of course hari ibyo yagaragazaga iyo umuntu agufitemo interest urabibona ariko iyo bitaraza wowe ntabwo bitindaho yego so dukomeza gutyo kubana muri urwo rugendo rw'ubushuti hanyuma rero igihe kimwe nza kumva nanjye ibintu bimeze nk'umuriro muri njyewe urukundo urukundo ruraza nsa mbese nk'uhumutse ku maso niba umuntu mbona ni mwiza niba umuntu mbona
ariko iki gihe cyose amaze nyitaho you know hanye usuko ari rwa rukundo nasabaga imana yeah usuko ari bya bintu navuze ngo shaka umukundo akazabinyereka kuko ngo niyo narwaye sinaje ku rusengero yagombaga kuza mu rugo ni inshuti yanjye dusengana akaza kundeba uko byagenze yewe yaburaga n'utwazana twatundi nyine umuntu yitwaza agiye gusura umuntu wibaze umuntu utinyuka kuza mu rugo iwanyu nta n'ikintu kiraho gifatika cyane yari yakubwira ariko nyine bwa bwizerwa buriho biramuzana hafi biramukurura hanyuma rero mwuka biramfungura amaso nyine subiza amaso inyuma ndeba ibyo bintu byose ndavuga ariko usuka ari ibyo nasabye nubwo nyine rero nanjye biragurumana ndabyibuka ndamuhamagara ndabona nenda gushaka yewe twari no mu muhanda ariko sinzi ibintu navuze nyine excuse ariko numvaga namukumbuye kandi ubwo twari tuvuye gusenga aciye aha ajyanye n'abandi nanjye njya mu rugo ngeze mu rugo ndamuhamagara dushobora kubonana ati azamuka nanjye namanuka duhurira ahantu kuri peyaje hari urahibuka ndahase turahahurira ndamubwira numvaga ngukumbuye kandi ndagukunda ubwo kandi we ntacyo arakubwira we yari yashubijwe we yakoze geste gusa yabanje kubinyereka cyane kuruta ko yabivuga hanyuma ntangiye gupikinga interest gato arabimbwira ariko nabwo ntibyafata neza ndamubwira ati nta kibazo nzagusubiza uwo munsi rero ageze mu rugo mbura amahoro wibaje igituma utamushubije no ku muhanda ngo pa Wow! celebration. I know. No, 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 rero nawe hari ikintu ubushaka kimwe nibura cy'ingenzi iyo ukibonye ufatiraho yego nibyo nabyumvise washakaga umugabo ukijijwe usenga kandi uzagukunda akabikwereka ko ari ingenzi ibyo bintu wakabyarawe Amerika urumva okay nari mfitemo n'ibikomere rata kubera ahantu nakuriye wabonaga abagabo nyine n'abantu bari niba wakosheje ukajya kumva urushyiro kugezeho utanabwiwe n'icyo wakoze oya ahubwo niba nagukunze ntari bubikubwire oya ntago abikubwira ngo byonge ibyo ngo bituma umugore agusuzugura kandi ntimwakuriye hamwe kandi ahantu yakuriye bashobora kuba ari abantu bagaragaza rafu yawe navugaga ati aba ngaba ntabwo nzabashaka niba ari ibyo nzibere n'umubikira yesishaka ibintu byo kuzajya umuntu ankunda ntabinyereke njyewe ikinshimisha ni uko mbazi wenda ubeshyabeshya ari wenyine ni umugabo mwiza pe mu gihagararo imana ni dushoboza nza rimwe nzabatumira muri kumwe noneho no mu mico no mu myifatire urumva ko ari akarusho rero ikintu nize cyane n'abandi bagomba kwiga njyewe nari nsanzwe nanabizi ariko turimo kwigisha abantu ni ukumenya icyo ushaka mbere ya byose ugomba kumenya icyo ushaka ukagisetinga ukacyereka imana kandi muri bya bindi ushaka wabona ikiruta ibindi byashingiraho ari cyo rukundo ubundi ubonye umuntu ugukunda akabikugaragariza hari urukundo hari ugufatana amaboko n'umugisha uraza n'ibindi byose wifuza biraza rero ni ukuri kuvuga menshi si ukuyamara reka dusoreze hano kubera ko n'ubundi turacyari kumwe tuzagutumira n'ubutaha nakagaruka uri inshuti ya isanamitima rero mu by'ukuri bakunzi ba isanamitima amagambo y'uyu mukozi w'imana ndayakunda arimo ubwenge nka bwa bundi bwa salomo yahawe nzahora mubatumiriza ndetse mumushatse mwana mubona hari umushaka kugira icyo amubaza nabaha nimero rero ntabwo tugishaka kubatindira turashoje Imana yo mu ijuru ibagire neza ibaho umugisha turangije tubabwira ngo amahoro y'Imana umugisha w'Imana ubabeho muri byose mu izina rya Yesu Kristo Shalom Shalom Shalom. Okay.
turabakunda.